Pas qu'on me dit. Toi kuba. Cyasha we. Karame. Umva hano nkwereke. Ndaje. Tebuka ariko se, tebuka muranyereza. Ndaje ariko. Kana kujya usuzugura. Ndaje. Mu mafuri nabuze aho yagiye nakaba ariwe nitumira. Ndaje. Cyasha we. Ndaje. Bana yanjye igihe uba wamereye nawe. Ni byiza ubu ngubu utumye biranatabisoza. Ubisoza se niba nkwamagaye zira ku gihe mwana. Buri kanya muri aho ngaho nesha umutwe nutuma nkora ikintu kimwe ngo kirangire nkore ikindi. Banza wumve ibyo nkubwira. Ikintu ushaka nta kindi. Ndashaka amazi yo kunywa. Amazi yo kunywa nayo nakuzanira. Njyewe ibyo ndi gukora simbishoje none urimo no kunkoresha ibindi si ubwo ngubwo ibintu urimo nimbwira nibi reka reka. Wanyumvise neza? Kareka ndashaka ujye undeka nkore ikintu kimwe kirangire ubundi nyuma unkoreshe n'ibindi. Noneho nayo njya no kuza. None se wari ikiri gukora? Aka nayo njya kuza. Ubu se njye nzajya nirirwa mu kazi amaherezo azaba yacu. Cyashe. Cyashe. Ntabwo se hari igihe uba ugira ngo wenda ndimo reka rwose naho njye. Ninde uri kubwira gutyo? Ninde ubwira gutyo? Hajya warumbwiye amazi ariko boss ntashyira mu gaciro. Ubu ngubu n'ibyo ndimo sindabisoza njye gukora n'ibindi ubu se. None se nzafata amaguru nyashyire hejuru umutwe mushyire hasi nibwo uzajya wumva neza. Nashobora hoya nanone ariko reka nsoze kimwe ni wenda uze kumbwira nyuma. Ikintu cyose ngomba kukubwira ugomba kugikurikiza. Ariko nta kuntu njyewe ibintu mba natabikoze ubu se waretse ngasoza kimwe nabura ibindi nkaba mbikorana. None se sakaje? Nese amazi kari hari mu kabati wagiye ukayareba ubu njyewe. Kandi uhari muhembera iki se? Mpembera gukora ariko nawe ujye ushyira ibintu mu gaciro reka nsoze ibyo ndimo hanyuma. Ibyo nibyo rero nashaka. Dore none se uwo nazanye ubushize naramubwiraga ati rero genda ujye kuzana ubuto ku muhanda. Banza wumvise. Nawe uriya ngo njya kuzana ubuto ku muhanda. Akabanza akambwira amagambo menshi. Byarangira yanagenda akaza isaha ebyiri zishize. None nyumvira nawe uratangiye kwimyoza myoza hirya no hino. Njye ntabwo ibintu reka. Njye mba nahereye n'ikera.